Biba byinshi. None kuba aya mafaranga? Nawe ntabwo uri gusabiriza. Reka reka, njye ntabwo ndi gusabiriza, nuko nari nicaye ahangaha. Genda, abona urimo gusabiriza. Wapa, ahubwo akira amafaranga yawe. Oya, nta kibazo, yagumane. Akira amafaranga Nta kibazo, yawe. yagumane. Nese ko natari gusabiriza? Oya nyine, nta kibazo, yagumane. Eh? Ntacyo, ubwo urakoze, Imana iguhe umugisha. Nta kibazo pe, rwose ntacyo bitwaye. Urakoze. Mbase. Nese kugaruka. None wambwira inzira igera kuri kaburimbo? Inzira igera kuri kaburimbo? Reka nze nyikubwire. Si inzira ushaka kugera kuri kaburimbo? Niyo nshaka kumenya. Reka nze nyikubwire, ntari. Ujya he kuri kaburimbo? Umanuke ntari. Ariko si ubundi amakuru yawe, ubuvuzi bubahe? Amakuru ganje ni meza, nuko wenda ubu mbona niyicariye ku gahanda kuriya, naho ubundi ni meza pe. Ariko si ubundi ntaho habaye ibiki? Inaha haba ikintu bita inyababa. Inyababa urayizi? Ntabwo nyizi. Ni ya mbeho yo mu ishyamba ikubita ikubita ikubita. Tumanuke gatoya, uraba wirebera mu kanya. Nyine ndambwira. Ni ukuri pe, ariko ubundi Ntabwo habaye imbeho. Imbeho hajya kwigira se? Inaha hari imbeho, imbeho ikaza, ariko imbeho. Inaha habaye imbeho ese ko ndi kubona mumeze gute ibiti? Umva, imbeho yanyishe. Imbeho irakwishe, imbeho irakwishe, imbeho irakwishe, imbeho irakwishe. Twebwe turabimenyeye, imbeho yakwishe, twebwe turabimenyeye. Akira umupira wambara. Ntawe ushaka. Akira umupira wambara. Ushaka. Yesu, uri kugira bigende ute kandi imbeho iri kukwica? Ntawe ushaka. Gusa Mana yanjye, noneho. Ntawe ushaka, ntawe ushaka. Akira, Ntawe akira. ushaka. Nakira b'imbeho, niwe wambara umupira. Ngaho ugiye, fata fata wambare, ngaho ugiye. Ehe, none se kugiye? Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye, aragiye we. Aje hano mu rugo baye bankubitagura. Mana yanjye, Mana, Mana, ariko Mana agahinda we. Aha ni ukuri kw'Imana bwo, ariko kambihorere, kanze njye kwirebera ka gasisita ko kwa nuza, tube turateretana sha. Wahora n'iki mana kabisa pe. Ariko nta ribi, umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, kugeza ku wa gatanu bankubita nkaho we kabi. Komera. Mbese ni wowe? None. Ko wabuze se? Iminsi myinshi pe. Abantu muragenda mukiburisha. Oya, ntabwo twabuze. Shagiye wagendaga, naje kukureba, nshakisha iwanyu ndahabura. Ahubwo si iwanyu ni hehe? Iwacu? Eh. Iwacu nushaka kuhamenya uzahamenya, ntabwo ari kure cyane. Nese uba kano kanya uri kujya hehera? Nari ndimo nitemberera bisanzwe. None se nawe wajya kukugurira agacyayi? Nta kibazo, twagenda pe. Agacyayi. Nta kibazo, twagenda. Ntacyo tu, agacyayi rero ngewe buriya ndafite amafaranga. Nyine warakoze no kunyereka inzira, kuko nayo ntayibuze kubera nahamenyereye. Ubwo nyine nanjye nahise mbona tu ko Rero uri umuntu mwiza. Ubundi nanjye ndi umuntu mwiza, mu rugo bajya Ngo icyo cyayi mbe n'icyayi kino ukuntu kiba kimeze. Ah, icyayi iki ntaho kiba kiryoshye. Dore turanahageze pe. Ni hano. Turahageze ngira nta kibazo. Aha hantu ni heza pe. Ngenda tu. Urabona ukuntu ari heza? Yego. Aha hantu ni heza, ni heza cyane. Njye buriya nzi ahantu heza. Ni heza. Rero kubera nyine hano nta kibazo. Ariko nta n'icyo bitwaye. Seriveri kari kutindara. Seriveri, seriveri! Karame, bakiriya beza. Okay, twagezemo, twagezemo, gira vuba vuba kabisa. Bakiriya beza, mumeze Komera mute? cyane. Meze neza. Tubafashe gute? Ndifuza udukombe tubiri tw'icyayi, nta kibazo, twaba duhereye kuri utwo ngutwo. Kesaba ntacyo, kambikore, reka tubikore. Sawa, uranywa ikintu, sibyo se? Niba nta kibazo. Ariko wari unabuzeho pe. Ntabwo ariko ari cyane, ariko nta nubwo nabuze. Se ari cyane. Sinakubwiye ko naje kukureba nkakubura? Ikibazo ntabwo uzi iwacu, ariko. Uretse, uretse, uretse. Uwo kubera nta kintu mufatisha se? Eh, Turi kumva dushaka agacyayi turiyeranje, gusa. reka tubanze twice inyota. Okay, sawa, nta kibazo. Sawa, murakoze. Uranywa aka kanini rero. Muryoherwe. Uranywa kanini. Sawa. Igenda mu gatoya. Sawa. Siko kwanza kamwereke. Yego, nywa cyane, ari kunywa cyane, ari kunywa cyane. Ariko se ubu ndi kunywa gake. Cyane aha. Kiranashushe. Ndaguhoreza nabi bisingwa se akayi kawe. Icyayi cya hano niko kiba kimeze. Kirashyushye. Kirakotsana. Uzi ko gishyushye koko? Uzi ko nabigenza se? Uragenda ugira gutya ngo Ni Gafata ukubanza agakosi. wahoza. Gafata agakosi. Gusa nyine kirashushe. Genda unywaho gake gake, birakunda. Fresh man, iyo tugiye kwa rwagwana rwarwana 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 nyine Aha niho bateka icyayi. Haba hari ibintu, haba hari Amandazi ukajya broski mbere nibaza ni iya mbere ndafata, bazana iya kabiri, shaka dufata agacupa ka gatatu karasigara njyewe. Karabara akasusa. Suse. Uretse ko mutambaza njye ntabwo ndanywa. Ah, wewe. Turi. Cyanyirika. Ni njyewe urafata. Icyo dupfa kigira ubu katugabanye umunwa twebwe tugenda. Twagiye, reka dutangire duhamagare. Serisa. Ibyiza nuko twamuhamagara tutari twagerayo. Tukagerayo yabize. Tukagerayo. Yabize. Duhita tubisanga. Seriveri, seriveri we! Seriveri we! Seriveri! I want problems always. Genda gahoro ushaka utamena amagi y'abantu. Ukajya ngo ati n'imineke. Twamamagare. Seriveri! Abo mana yanjye, dore cyane karuna. Ese muri kumuhora iki? Muri kumuhora? Mwemuretse. Mvaho, ariko vaho, vaho. Ase wavuye? Ariko se muri iyi minsi Ase mvaho. Muri iyi minsi turi kunywa icyayi cy'abantu n'izina ry'Imana. Muze n'ikindi, muze n'ikindi. Ni sheri wawe. Ase wavuye? Mvaho. Seriveri, seriveri, seriveri! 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 Ase mvaho. Seriveri, seriveri, seriveri! Mvaho ariko. Seriveri, uzi n'ikindi se? Uzi n'ikindi? Ndaguha kuri phone aribi. Okay, sawa, gendere, nta Sawa. kibazo. Sawa. Ubundi aba bantu barwana. Mwabiteye. Njyewe kambabaza ikintu kimwe. Nshimye ko mutumye abakiriya banjye bagenda. Mumbwire, mwashakaga iki? Mumbwire, murashaka iki? Nyine njyewe ndaje. Ngeze mu twari tuje kwinywera icyayi hano. Mwari Ariko muje njyewe kunywa na icyayi. cya nyiringanzo cyari kimbwiye ngo umuseriveri ngo ni weho. Tuhageze mbona hari akana ngo twigeze guhura kera, mbona gafite, mbavugishije bahita bagira. Ubona baragafite. Ni ukuvuga ngo mwese muje ntacyo muje gukora. Ni twebwe se? Ubwo muje ntacyo muje gukora. Mufite nuza. Gukuraho imeza yijiye hano. Turakoze udafite. Umucuruzi nuza. Amakarisa. Siritiro ikonje, siritiro byabize igitabo byabize. Noneho reka nkwereke kugira ngo tubyoroshye, sibyo? Eh. Kanze nkwereke sha. Ugiye kunzanira siritiro, yego, agiye kuzana siritiro sha. Nzajya kuzanira. Mo, hasi, fata hasi. Mana, mana, muwo, mana, mana kweli, mana, Imana irebera imbwa n'ihumwe. Kanze njye kubashaka rero. Sinzi niba nzongera kumubona. Uyu muntu buriya naramukunze bya cyane, ubuse kanze ariko mukandi bumuhamagare ndebe ko phone ye iri bucemo. Ariko mwana, guhana utugira n'urahazi cyangwa ntaguhana? Bose mwambwiye. Arahazi, arahazi, ari kwijijisha, arahazi, arahazi, arahazi. None se aha ntitwagiye ijyanye, ntabwo uri kuyiba? Niho tugiye. Aka kazi k'agakobwa. Ariko si umurimo. Ngo muragenda noneho ngo mumeze ngo nk'ingeragere ufite urushe rwawe rugenda wagira ngo ni inyahuku, wongere Wowe ucike. se, wowe. Wongere ucike. Mva nyine ko ari Ubundi si uru rugenda nk'urutorotoro rwashizemo umwuka. Ibyo ni ibyawe kuko Sahi wamukunda. mpereza inkoni mwereke mbaburo. Gahamagare kaza. Nawe nahamagara. Ntabwo umuhamagara. Nahamagara. Gahamagare, gahamagare. Gahamagara, gahamagara. Vuba vuba, gahamagare. Hamagara, hamagara. Ubundi kariya kantu wagira ngo ni inuza. Iki ubaye iki ko mpamagaye zino saha utampamagaraga ubundi? Ngo ubaye iki? Mbwira, mbwira, nta kibazo, mbwira, mbwira. Ayiwe data we, Mana we, Mana we, noneho ni ukuri kw'Imana, ndaje, ndaje, ndaje. Ahubwo umupira gatoya, ndaje hu. Ariko se aho mubare nyine araje, araje, ageze mu nzira, Vuba vuba. araje. Iyo nyahuku nze nyereke nyiniraho ubutaka noneho nyanga. Araje nyine. Tugiye kumukorera. Jewe. Wewe. Jewe, jewe. Wewe. Ariko se Jewe. ubu umusheri wanjye mumushaka he? Oya, sheri wanjye mumushaka he? Wawe se n'Imana. Ngaho nyine araje. Azagutwara se, azagutwara. Azantwara nyine rero, sinzi ngo nawe Sakaza. azantwara. Bakajana hese wagira ngo ni wari wabona se Ikaze nikaze katubone. gatunganye sha. Ikaze katubone. Jewe. None mweshe mumukorere. We. Mweshe mumukorere. Urakangamiza. Wakanciremo inda ariko nkavuga wakamereye ngo mbi. ngende no kumva. Ngaho mumbabare, Ningo mumbabare. no kumva. Gira umukamere indesha. Kandi agiye. Kireka iyo nyana y'inka Muhe ze ibishimwere. mwereke we. Ariko se uri kwajya nanjye mushaka? Habaki, habaki. Murese, murese. Murese, murese, murese. Ariko ubundi ubu ni musara, ubu sheri mumushaka he? Sheri mumushaka he? Murese, murese, murese. Hagira ikintu mu Ariko mumushaka iki? Sheri mwamuretse, mumureke. Bacu muramuretse nka Yesu. Mwese muvuge mwiki. Murese, murese, babwire. Murese, babwire. Aha, ufite amafaranga, afite Hagira amafaranga. ikintu mukora kuri sheri wanjye, mushake mu nyiki. Njye mushake mu nyiki, Ariko wogere. mwarekeye, Wogere, mwarekeye. wogere, wogere, wogere. Njye mushake mu nyiki. Njye mushake mu nyiki, nari. Wogere. Njye mushake mu nyiki, mushake mu nyiki. Igihe mwamukubise, Mushaka mu mumureke nyiki. sha, mumureke. Mushake mu nyiki. Mugende atagira uwo yakora kuri sheri wanjye. Kuri sheri wanjye. Ase utamuniga. Bakuvunnye iki se? Ewe, ubanza Ahari twakishe. twajya no kwa Ubanza muganga. twakivunagura. Nibi bifate bigende mu kimwe. Nubundi twakivunagura. Yarekeye, rekeye. Twakivunagura nabo. Mu mugongo. Sheri ihangane, turajya hari no kwa muganga. Biriya bintu turajya kubirega, ariko nta kuntu byaza ngo Mwandira mu bizane. mugongo. Sheri haguruka tunitware mu maso.